Muraho neza abadukurikiye kuri Mumbeje TV, twongeye kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya mwiza wo kuganira ku byigisho twarebye muri iki cyumweru cyangwa se twize muri iki cyumweru gishize. Tugiye kukigarukamo muri makeya turebe ibyadufashije. Rero nihuse ahangaha muri kuvugana na Irakoze Daniel, nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Byukusenge Theophile. Yego. Rero Theophile, kugira ngo twinjire muri iki cyigisho neza, reka twiyambaze Imana udusengere. Yego. Reka badukurikiye twese aho turi, twaba turi mu mirimo cyangwa se aho twicaye, dufate umwanya muto twiragize Imana mbere yuko dutangira icyigisho. Tubutse ko hari ibyigisho biyobora abakuze kwiga Bibiliya. Yego. Reka dusenge. Twongeye kugushima Uwiteka Mana ishobora byose, tugushimiye uburinzi bwawe n'imbabazi rutugira uko bukeye n'uko bwije. Turakwinginze ngo ukomeze kubana natwe, reka ibyo turi kwiga muri kano kanya bibe ibidufasha ndetse bifashe na benshi bazabikurikira, ndetse natwe turi kubyumva muri kano kanya. Reka ahabari bose, abari mu bitaro, abari muri gereza, abari mu buzima butandukanye bubagoye batabasha kwakira ukuri kw'ijambo ryawe nyagura ku ngoma, maze buri umwe wese uzagerwaho na kino cyigisho azumve inzira y'agakiza kawe, maze natwe duhere ko duhimbaze data wa twese uri mu ijuru. Reka tugiye kwigisha, ukomeze kuduha umugisha, si uko turi abere cyangwa se si uko turi abatagatifu, ahubwo turakwinginze ngo ukomeze kumurikira muri twebwe kugira ngo ibyo tuvuga ntabwo ari twebwe, ahubwo ukomeze kubana natwe muri twebwe, muri twebwe nibyo tugusabye kandi tukwatse ku bwa Yesu umucunguzi Kristo Yesu, amen. Yego. Theo, iki cyigisho rero cya kabiri tugezeho, tumaze iki cyumweru twiga, kitubwira umunsi mu murimo wa Yesu. Umunsi mu murimo wa Yesu, ndumva kugira ngo twinjiremo neza tubwire icyo kwibukwa muri make umunsi mu murimo wa Yesu. Umunsi mu murimo wa Yesu, icyo kwibuka cyaratubwiraga ngo Yesu arababwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu, nk'uko tubibonamo mu gitabo cya Mariko, ari nacyo gitabo turi kwiga, igice cya mbere umurongo 17. Ku badukurikiye murabizi neza ko twari dusoje icyigisho cya mbere kiriya cyigisho twasoje cyitwaga intambara ikomeye. Cyatwigishaga ubuhanuzi, kikaba ari icyigisho nanone cyaturarikiraga kwiga no gucukumbura, kwinjira mu gitabo cy'intambara ikomeye. Ku bakurikiye iki cyigisho hari icyo twakuyemo. Uyu munsi batujyanye mu gitabo kijya gusa neza nanone kiri gutangira, none sinzi impamvu yenda abanditsi numvise twari kubanza igitabo cya Matayo cya Mariko tugakurikiza igitabo cy'intambara ikomeye, ariko abanditsi bacu b'ibyigisho bafite ukuntu ari abahanga kandi bafite uburyo bagenda batwibutsa cyangwa se urushaho kutwigisha uko bukeye uko bwije, cyane ko baba bayobowe na mwuka w'Imana. Buriya ibi byose biba byaje kubw'umugambi wa mwuka w'Imana. Sinzi hari niba twakubiza n'ingingo yo warumbajije ibyerekeranye n'ingingo yo ku isabato nimugoroba, kubera icyo umunsi mu murimo w'Imana. Iyo bavuze umunsi mu murimo w'Imana, Mariko yari ashatse kuvuga iki, cyangwa se umwanditsi w'icyigisho yari ari kuganisha kuki? Ku bantu twize iki cyigisho, igitabo cyiza cyane cya Mariko, twatangiye bwa mbere bari kutubwira intege nke za Mariko. Tubona ko hari aho twageze Pawulo, sibyo, na Barinaba bageze aho basa nk'abagongana basubiranamo ku bwa Mariko. Ni ibintu bikomeye cyane. Umunsi mu murimo wa data cyangwa se umunsi mu murimo wa Yesu, sinzi uburyo n'akakanuru ko kumva hano. Mariko njye ndi kumwumva neza, nyuma ya bya bindi byose byamugoye, aravuze ati bya bindi byose byancalenginze mu buzima, nkagira gucika intege, nkagwa, bagenzi banjye bakangarura mu murimo, noneho haje ngo wa munsi nagarutse noneho ndifatizwe hehe mu murimo wa Yesu. Muri kino cyigisho turaza kubisangamo hano aho batubwiye ngo buri butumwa bwiza butangira bwerekana intangiriro y'umurimo wa Yesu mu buryo runaka, sibyo? Yego. Mu buryo runaka, ubiyavuze ku Banyarwanda bavuze ijambo runaka bumva ikintu runaka, ikindi
ibintu cyangwa se umuntu cyangwa undi. Hano bakomeza baratubwira ngo Matayo yerekana Yesu ahamagara abigishwa maze agakomeza ababwira ikibwirizwa cyo ku musozi w'imigisha. Hano hari amagambo nshaka gusoreza ingingo yo ku isabato y'umugoroba. Baratubwiye ngo ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko buvuga iby'umuhamagaro w'abigishwa bane, sibyo? Bukanerekana kandi Yesu yagiye gusenga ku isabato, sibyo? Bakomeza batubwira ngo iyi sabato hamwe na Yesu mu ntangiriro y'igitabo cya Mariko iha umusomyi kwiyumvisha uwo Yesu ari we. Bakomeza bakatubwira ngo mu mugabane wose w'icyigisho cy'iki cyumweru tubonamo amagambo ye make cyane yanditswe umuhamagaro mugufi ararika abantu kuba abigishwa, ategeka umudayimoni agahunga. Wenda ikindi sinzi niba warusoje, gusa akandi kantu navugaho kuri iyi ngingo ku isabato nimugoroba. Yego. Abanditsi b'ubutumwa bwiza, yego, bose bafite ukuntu bagiye batangira ubutumwa bwiza bwa Yesu. Cyakora bigeze kuri Mariko ho biba by'umwihariko, kuko we yatangiye avuga iby'abigishwa n'uburyo bahamagawe, naho Yohana we yari yaratangiye avuga guhamagarwa kw'abigishwa muri rusange ndetse n'iby'ubukwe bw'ikana. Icyakora ahangaha bagarutse kuri ubutumwa bwa Mariko, uburyo agaragaza noneho Yesu mu bikorwa byo kwimenyekanisha ubwe, ndetse n'umwuka wari umurimo wo gutegeka abo badayimoni bagahunga, ari byo turi buze kubona muri iki cyigisho cyose. Yego. Ndumva tutabitindaho cyane, twayivaho nta kibazo. Icyigisho rero ingingo yo kwa mbere ivuga ngo ni mu nkurikire. Ni mu nkurikire rero Mariko muri kiriya gice cya mbere ku murongo wa 16 kugeza kwa 20, urazi yuko twabonyemo ibyerekeranye n'uko Yesu yahamagaye babigishwa be bane bwa mbere, nk'uko twabibwiwe mu ngingo ku isabato nimugoroba. Aba bigishwa rero iki cyigisho kitubwira twabavuga hari Petero, hari na Andreya, na Yakobo na Yohana. Cyakora nabonye ko bahamagawe mu byiciro bibiri, sinzi niba nawe ako kantu warakabonye. Icyiciro cya mbere njye ni nkaho nabyita ibyiciro, kuko bavuze uburyo Mariko yavuzemo ubutumwa agaragaza yuko Petero na Andreya bari abarobyi barobesha urushundura, ariko Yakobo na Yohana Yesu yabahamagaye bari kumwe na se mu bwato. Urumva rero nawe kiriya gihe umuntu warobeshaga urushundura n'umuntu warobeshaga ubwato ntabwo bari banganya ubushobozi. Mu magambo make rero Petero na Andreya ntabwo bari bakungahaye ku by'ubukungu nk'uko Yakobo na Yohana bo bari bakungahaye. Cyakora icyo nkundira Imana ni uko bose bamukurikiye. Niyo mpamvu batubwiye ngo umunsi umurimo wa Yesu, ubumwe burya ntabwo igira ibiri. Ubumwe iyo uranga amahirwe yaguciye cyane. Yego. Sinzi niba iyi ngingo ya ni mu nkurikire watubwiraho gatoya, cyangwa se tukimuka kuri iyi ngingo yindi. Iyi ngingo ya ni mu nkurikire ni ingingo twese nk'uko twatangiye icyisho batubwira uburyo muri Matayo Yesu yatangiye ahamagara abigishwa, sibyo? Ndetse ntabwo tuza kubisanga muri Matayo gusa, ubwo turaza no kubisanga mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere. Ubwo Yesu yari amaze kuzuka, sibyo, yongeye guhamagara iki? Yongeye guhamagara intumwa. Petero na babandi benshi bashidikanyaga, Yesu yongera kugira iki? Yesu yongera kubiyereka. Byari ngombwa ko Yesu yongera kubiyereka, cyangwa se byari ngombwa ko Yesu yongera kubahamagara, kuko na mbere yaho yari yaragize iki? Yari yarabahamagaye. Hano baratubwiye ngo ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana bwuzuza neza iyi pica mu buryo bwuzuye. Iyo dusomye muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 29, ngira ngo hari wahadusomera kugira ngo hari n'abadukurikiye bari kumva kino cyigisho turusheho kugira twumva turi gusobanukirwa.
Yohana igice ni icya mbere ku murongo 29 usimbuke usome n'uwa 42. Haranditse ngo bukeye bwaho umutwe w'amagambo aravuga ngo Yohana yita Yesu umwana w'intama w'Imana. Bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari, aravuga ati ngo uyu mwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ku murongo wa 42. Yego. Ku murongo wa 42 amuzanira Yesu, nawe aramwitegereza aramubwira ati uri Simoni mwene Yohana uzitwa Kefa, bisobanura ngo ibuye. Yego. Mu bigaragara hano baratubwiye ngo bisa nk'aho abavandimwe bari abayoboke bande ba Yohana, ariko twibuke ubwo Yohana yigishaga cyangwa se mu nyigisho za Yohana yakundaga kuvuga ngo hazaza undusha ubushobozi. Bityo abangaba urumva nibyo bamubajije aho ngaho ngo benshi bari bazi ko Yohana ari we nde, bamwe bamwiteranyaga nka Mesiya cyangwa se umuhanuzi. Hari indirimbo niyakoreva ngo bamwe bavuga kuri Mesiya yenda abakunzi b'indirimbo, iyo ndirimbo barayizi. Noneho hano baratubwiye insozi y'ingingo, baratubwiye ngo niyo mpamvu kwemera umuhamagaro Yesu yari abahaye ngo binjire mu murimo wande, umurimo we ntibyari umukino cyangwa gupfa kubyishoramo gusa. Twibuke ko mbere kugira ngo Mariko acika intege ngo yari amaze kubona harimo ibizazane byinshi, hano bagurutse ngo twibuke neza ko kuza mu murimo wa Data atari uko Yesu yarabahamagaye, ntabwo byari imikino. Yego. Twibuke nanone ko dufite isomo ritubwira ngo twinjire mu irembo rigize iki, rifunganye. Sibyo? Ntabwo byoroshye. Rero hari abantu benshi abavandimwe bajya bafata agakiza bakagakinisha ibintu bigukorera Yesu, ukumva ko uracya mu gitondo wabaye mama pasiteri, wabaye pasiteri. Hano baratubwiye ngo ntabwo byari ibintu byari byoroshye, ariko hari amagambo meza basoresha iyi ngingo. Baratubwira ngo ariko se ni kuki Mariko atangiye atubwira ibyo bintu byose? Sibyo? Bakomeza akatubwira ngo ikigaragara yashakaga gushimangira ubushobozi bwa Yesu. Arahamagara maze abarobyi babishaka bakagira iki, bakamwitaba, maze imibereho yabo n'isi ubwayo bakomeze kugira iki, uko byari biri, bagahinduka. Hano basoza ikibazo cyiza cyane, kimbaze ukitubaze twese. Iki kibazo nanjye ndi gutekereza kukibaza abadukurikiye, ko Petero n'abariya bandi bahamagariwe gusiga umwuga w'uburobyi bagakurikira Yesu. Umwanditsi yarabajije ati ni iki wahamagariwe gusiga cyangwa se kureka kugira ngo ukurikire Yesu? Tekereza ku nkurikizi z'igisubizo cyawe, cyane cyane niba nta kindi ushobora gutekereza kindi. Urugero uramutse ukora akazi kadashimishije Imana, kamvuge gutyo, kandi ubutumwa bwiza bukaba buguhamagarira kukareka kugira ngo niki nasize niki twasize, kugira ngo nkore umurimo w'Imana, cyangwa se kugira ngo mbe mu mugabane w'abana b'Imana. Abadukurikiye rero mubyibaza ako kantu, ni iki wahamagariwe kureka cyangwa se ni iki wahamagarirwa kureka? Ikibazo cyiza cyane. Niki reka niba tuba dusoma Dani, reka tureke kuvuga ngo niki wahamagariwe. Niki nahamagariwe gusiga? Wowe uri kutwumva, niki wahamagariwe? Njyewe uri kuvuga Theophile, niki nahamagariwe? Dani, niki wahamagariwe gusiga? Hari ubwo abantu benshi tuba dufite akazi, nkanjye hari ubwo njya kumva umuntu arambwiye ngo Theo, ku isabato byakunda ko waza ukamfotorera. Nkambwira ntabwo byashoboka. Kubera iki? Nyine we iyo ubwiye umuntu icyo gihe umuntu utari umudivantiste ahita abaye ku bundi urika akazi gute, kuba utagiye kwica, kuba utagiye kugira iki, gufasha.
Inshuti zacu, reka dusoza kino cyigisho cyangwa se ingingo yo kuwa mbere itubwira ngo nimunkurikire. Twibaze ngo ni iki twahamagariwe, ni iki twahisemo kureka kugira ngo dukurikire Yesu Kristo. Dani, ingingo yo kuwa kabiri, igikorwa cyo kuramya kitazibagirana. Twinjize muri iyo ngingo. Iyi ngingo rero n'ubundi nubwo ntari buhasome, ariko ndazi ko abadukurikiye murambure Bibiliya zanyu murebe muri Mariko igice cya mbere ku murongo wa 21 kugera ku wa 28. Yego. Hariya hantu hatubwira uburyo Yesu, njye ndi kumva wahabasomera. Impamvu ndi kumva wahabasomera, twahabasomera nuko hari abadukurikiye badafite biraho bicaye, bari mu kazi, turanabasubije cyane. Imana ikomeze kubaha umugisha muhitamo gukurikira urubuga rubagezaho ubutumwa bwiza. Yego. Hano muri Mariko igice cya mbere no 28 kugera kwa 28. Yego. Yesu aranditse ngo akiza umuntu utewe na dayimoni. Yego. Umurongo wa 21. Bagera i Kaperinawumu, nuko ku isabato yinjira mu isinagogi arigisha. Batangazwa no kwigisha kwe, kuko yabigishaga nk'ufite ubutware ntase n'abanditsi. Ku murongo wa 23. Mu isinagogi yabo harimo umuntu utewe na dayimoni, arataka cyane ati, duhuriye Yesu w'i Nazareti uje kuturimbura, ndakuzura uwera w'Imana. Yesu aramucyaha ati, hora muvemo. Ku murongo wa 26. Dayimoni aramutigisa, ataka ijwi rirenga amuvamo. Yego. Bose baratangara, barabazanya bati, ibi ni ibiki? Ko ari imyigishirize y'inzaduka, mbega uburyo ategekana ubutware n'abadayimoni nabo bakamwumvira. Dani, garukira aho ngaho. Abadukurikiye akantu barakumvise. Umvise ko no muri cya kigeragezo cyawe cyagiye usenga Yesu, hari ubwo Satani avuga ngo muntu w'Imana ko mbonye urukunsinda, bigenze bite? Sinzi niba bakumvise. Dayimoni, duhuriye mwana hano baratubwiye ngo bwa mbere dayimoni yamenye Yesu nk'uwera w'Imana. Theo, hari ikindi mbona aha ngaha. Wenda na mbere yuko twimika cyane hariya ha dayimoni, reka nanone twitegereze uburyo Yesu yari ari kwigisha. Yego. Atangira icyigisho cye, abantu baramurebye, babona imyigishirize, ati uyu muntu arigisha ntahuriye n'aba banditsi. Yego. Yigishanya ubwitonzi, ubutware. Hanyuma dayimoni rero, uwo muntu, icyigisho kitubwira yuko uyu muntu wari utewe na dayimoni, burya nawe yarwanye intambara ikomeye kugira ngo ave mu rugo iwabo ajye ku rusengero. Yego. Ageze mu rusengero rero, dayimoni nk'uko yari yaramenyereye kuvuruganya ibintu, abonye Yesu aramumenya. Icyo nkundira Imana, abantu tujya tuyinanira ariko ikatwihanganira. Tekereza kuba abantu batari bazi Yesu, ariko dayimoni we aramumenya. Bakanashidikanya ngo bagashidikanya uburyo ari kwigisha, ariko ukabona ari kwigisha imyigishirize y'inzara. Urabona ari kugira gutya ntagasa n'ababandi, ariko dayimoni ati duhuriye he mwana w'Imana. Hano rero ari akantu ari Dani, dusoza kino cyigisho mwibutse ko icyisho turi gusamurayizinga, abantu benshi twarakize ndetse n'abatarakize turi kubakuriramo yenda twebwe ibyadufashije, nawe ukoremo ibyagufasha. Hano mwibuke ko batubwiye ngo umunsi mu murimo w'Imana. Ino ngingo yo kuwa kabiri baratubwiye ngo abakristo hafi ya bose bagira ibihe bitazibagirana mu rugendo rwabo rwa gikristo. Hari ugufata icyemezo cyo gukurikira Yesu. Umunsi wabatirijweho ikibwirizwa gikomeye cyakwegereje Imana cyane. Bimwe mu bihe nk'ibi ntibibasha kwibagirana, kandi nanone biba byarahinduye imibereho yacu, biba byarahinduye imibereho yanjye. Umunsi mu murimo w'Imana. Hano barabitubwiye. Ni umunsi. Yego. Hano dusoza ino ngingo rero Dani, tudatinze kuri kino kibazo tukanye burya. Niyo mpamvu iki kibazo
bagiselecting, reba kiba gifite mu mabara gifite kureri itandukanye y'uko yihariye. Baratubwiye ngo mu gihe dushaka guhamiriza abandi ukuri, ni ryari tugomba kwitondera kuterekana ibyo twizera uko byakabaye ku byerekeranye n'ukuri kw'iki gihe. Ikibazo kirakomeye. Iki kibazo hari akantu gatoya hano mu ngingo bagaragaje. Nubwo Yesu uriya mudayimoni yari amaje kumubwira ati duhuriye he mwana w'Imana, yahise amubwira ati hora. Kandi uranibuka mu butumwa bwiza bano banditse bagiye bandika, iyo dusomye muri biriya bisanzwe batubwira ngo Yesu iyo yamaraga gukiza abantu yavuga ati muceceke, mwe kugenda mubivuga. Hano mu cyigisho baragarutse bakavuga ati gukiza abantu mu ibanga cyangwa se guhamagarwa mu ibanga. None hano ni uburyo ki dushobora guhamiriza abandi ukuri? Dushaka guhamiriza abandi ukuri, ni ryari tugomba kwitondera kuterekana ibyo twizera uko byakabaye ku byerekeranye n'ukuri kw'iki gihe. Yego, Yesu yari ari mu gihe cya politike yaho bagaragazaga uburyo Mesiya agiye kuza, kandi niwe Mesiya kandi yabishakaga. Rero muri ubwo buryo kugira ngo ubutumwa bwamamare, tekereza avuga ati abantu mugende mubivuga n'ubwo ibikorwa byivugiraga. Ariko hari igihe dukwiriye kwitondera igihe tuvuga ubutumwa n'imyitwarire yacu n'igihe tugezemo, tutabangamira ubutumwa bw'Imana nk'uko hano Yesu byari bimeze. Iki kibazo n'abadivantisite benshi aho bari, nkeka ko mukibazwa cyangwa se tukibaza, bakumva ko niba ugeze mu bantu ikivunge, ufashe Bibiliya urarambuye usomye ibyahishuwe, kandi abantu uri gusomera ibyahishuwe bamwe na bimwe ntabwo nibwo bwa mbere bumvise igitabo ibyahishuwe. Yego, niyo mpamvu hano batubwiye ngo ni ryari tugomba kwitondera kuterekana ibyo twizeye uko byakabaye. Twibuke neza twigeze kwiga igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cyatubwiraga amateka n'urugendo rwa Pawulo. Uyu wanditse igitabo cy'ibyahishuwe, wanditse ibi bitabo by'Abaroma, ubutumwa bwiza bwandikiwe Abakorinto, Abaroma, Timoteyo. ngo kuterekana ibyo twizera. Twabonye neza ko Pawulo hari ubwo yageraga mu Baroma akisanisha nabo, kubera ko we muri we yari afite intego ituma ashaka kwamaza ubutumwa bwiza. Bityo ntabwo yabageraga ngo genda umudivantiste sibyo, genda umugira iki, munyumve mwumve ibyo mbabwira, urumva mfite amavuta mwumve ibyo mbabwira. Ni ryari dufite kugaragaza kwa kuri k'ubutumwa bwiza? Taboberamo ubwenge. Reka dusoza ino ngingo, buri wese Ambassadors ifite indirimbo ibaze nibaze mu mutima wanjye. Buri wese icyo yakora, buri wese Dani ufite icyo wakora kugira ngo wamaze ubutumwa bwiza, ufite uburyo wabikoramo kandi Imana ikaguha umugisha. Reka dusoze iyi ngingo yo ahubwo tujye ku ngingo yo kuwa gatatu. Dani yinyuremo noneho utubwire ivuga ngo indi mirimo yakoze ku munsi w'isabato. Harimo ibintu byinshi. Umunsi uracyagaruka. Kuri uwo munsi rero w'isabato hari indi mirimo Yesu yakoze. Hano batangira tuvuga ngo nyuma y'iteraniro rishimishije. Ndabibutsa ko muzabisanga muri kino gitabo cya Mariko, n'undi turacyari mu gice cya mbere. Amagambo meza yanditse hano ngo nyuma y'iteraniro rishimishije bagiriye mu isinagogi, kirya gihe Yesu akiza wa muntu twabonye. Yesu yajyanye n'itsinda rye rito ry'abigishwa, Petero, Andereya, Yakobo na Yohana. Uribuka ko ari we yari amanje guhamagara kuruhukira mu rugo rwo kwa Petero, nta gushidikanya, kugira ngo bafate akanya agasigaye k'ikiruhuko ku munsi w'isabato bagasangira bya gicuti kandi basabana. Ariko uwo munsi rero, hano iyo dukomeje gusoma iyi ngingo batwereka ko muri uwo munsi izuba rirenze, kuko babikomojeho, Mariko yabikomojeho, izuba rirenze. Abantu baje kwa Mariko, abarwayi bose bo muri uwo mudugudu, kwa Petero,
abarwayi bose bo muri uwo mudugudu, abantu bafite ibibazo bitandukanye byinshi bo muri uwo mudugudu, bose baza kwa Petero kugira ngo bumve ubutumwa bwiza bwa Yesu kandi kugira ngo anabakize n'indwara zabo. Ahangaha Yesu yari atararangiza umurimo we wo kuri uwo munsi. Izuba rimaze kurenga, dore hano babivuzeho, abantu benshi baje mu rugo rwo kwa Petero ngo bakizwe. Nta gushidikanya kuko bari bamaze kubona ndetse no kumva ibyabereye mu isinagogi uwo munsi, cyangwa bamaze no kubyumva igihe Yesu yari atangiriye ubutumwa. Rero abo bantu kuri iyi mirimo yindi yakoze, Yesu yakijije abarwayi kuri izuba rirenze kuri uwo munsi w'isabato. Arabakiza, akiza abantu bose. Bari umurimo utoroshye. Sinzi niba Theo hano hari ikindi wakongeramo muri iyi ngingo. Ikintu nakongeraho ku bavandimwe bacu, ku bari kutwumva ndetse natwe ubwacu, burya niyo tubwira abantu tujye tubanza twibwire, twizirikane, turebe ngo ibyo turi kwibwira ni ibiki, cyangwa se biri mu mitima yacu ni ibiki, ibyo turi guhamya ni ibiki. Hano tuzi ko ku ngoma y'Abayuda, nubwo Yesu yari umuyuda, ariko yagowe cyane n'ubwoko bwe, agorwa cyane n'Abayuda. Indi mirimo yakoze ku munsi w'isabato, uwo ni Yesu Kristo, sibyo? Yesu tuzi ko ubwo yari kugendagendana n'intumwa, ariko bari gutembera, bari kwigisha ubutumwa bwiza, bamwe mu Bayuda bashatse, urabona Petero ngo babuze icyo bamurega ibwami, ngo bamurega kubana nande, kubana na Yesu iminsi yose, sibyo? Ese natwe ubu twabura icyo baturega? Rero hano Yesu, Abayuda bene wabo, yagowe cyane no kubana nabo, ndetse agorwa no kuba muri bo. Barareba bamushakaho impamvu, baramubwira ngo mwami, ngo dore ngo bari kugira iki? Cyagiye baca mu mirima y'ingano, bari gusoroma, bari guca amahundo ku isabato. Ese koko ijambo ry'Imana cyangwa se ubutumwa bwiza butwigisha no kutarya ku isabato? Ubutumwa bwiza bugera ubwo butwigisha bukadushyiramo ubuhenebere bwo kudafasha ku isabato? Ni ikibazo gikomeye. Urumva aho tugeze? Urumva ikintu cyari mu Bayuda? Urumva amakosa bashakaga kuri Yesu? Nasomye ngo bari bafite ngo amategeko 30 niba ari nangana 7 y'imirimo itemerewe gukorwa ku isabato. Kandi Yesu niwe mwami w'iki? Niwe mwami w'isabato. Ku ngingo rero yo kuwa kane itubwira ngo ngo uwa munsi uracyagaruka. Ibanga ry'umurimo wa Yesu ni irihe? Ibanga ry'umurimo wa Yesu rero, Yesu buriya yari afite ibanga, ariko ikiza cya Yesu nuko yaritumeneye. Iyo dusomye muri Mariko rero igice cya mbere ku murongo wa 35, reka mpasome kuko rwose narakunze cyane, ko ni isomo nakunze cyane na kino cyigisho kitaraza. Ku murongo wa 35 kugera ku murongo wa 39 hari amagambo yanditse ngo, nuko mu museke arabyuka, arasohoka ajya mu butayu, asengerayo. Simoni n'abandi bari kumwe nawe baramukurikira. Bamubonye baramubwira bati, abantu bose baragushaka. Arabasubiza ati, ahubwo tujye ahandi mu yindi midugudu iri bugufi nigisheyo, naho kuko ari cyo cyanzanye. Ajya mu isinagogi y'i Galilaya yose, abwiriza abandi, yirukana abadayimoni. Yego. Rero hano ibanga ry'umurimo wa Yesu yari afite ibanga ryo gusenga kari mu museke. Hano baratubwiye ngo Yesu yabyutse mu museke, ajya ahantu hatuje mu butayu gusenga. Kuri wa murongo wa 35 hashimangira igikorwa cyo gusenga nk'icyari gishishikaje Yesu. Ese twebwe dushishikazwa n'iki? Ibanga ry'umurimo wa Yesu. Reka natwe dushishikazwe n'ibanga ry'umurimo wa Yesu. Aha rero abigishwa baramubwiye ati, abaramukurikiye amubwira ati, rero mwigisha, reka dusubire handi yari yakirije ba bantu kwa Petero. Abantu bongeye baragaruka kandi baragushaka. Yego. Ariko Yesu hano Mariko yagaragaje uko Yesu
umurimo wari waramuzanye ari uwo kwamamaza ubutumwa ahantu hose. Hano naho hakuyemo ikindi cyigisho. Buriya iyo turi gukora umurimo w'Imana ntitukibande ku hantu hamwe, ahubwo dusakaze n'ahandi hantu hose. Kabone n'ubwo hahandi hakiri ibibura, dukwiriye kwita cyane kuri iki ngiki cyo kujya ahantu hose. Yesu rero yase ajya mu isinagogi y'i Galilaya naho yigishayo, ndetse yirukana n'abadayimoni. Hano hari akantu bagarutse ngo abantu benshi dushyiraho ibihe byo gusenga. Yego. Bamwe tugashiraho ibyumba, tugashiramo ibyumba, tubyita ibyumba by'amasengesho, tukavuga ati mu gitondo 11 turasenga, abandi 9 za mu gitondo, uko nabyita. Yego. Turasenga, n'abandi nimugoroba tuvuye mu kazi turasenga. Ibyo bihe byose dusenga, hari igihe tubishiraho bikaba akamenyero. Noneho kubimenyera twebwe twakuraga batubwira ati mwebwe mujye muza gusenga mutaje by'umuhango. Ko ndabyuka byaramfashije igihe nari mvuye mu rugo ka kamenyero ko gusenga. 11 zigeze ndabyuka. Cyakora hano mu cyigisho nanone baragaragaje ngo iyo tubitinzemo cyane biba ibintu by'umuhango. Ni byiza ko duhindura, kuko Yesu yasengaga mu museke, ariko hari n'ikindi gihe batubwira ko yakesheje ijoro ryose asenga. Wowe usenga 11 uzagerageza uhindure ushireho 9 urebe ko ubishobora. Yego, kuko icyo ubwonko bwacu gukora ni keza cyane. Akantu tukazirikane icyo uzarebe nk'iyo wamenyeye kubyuka ujya mu kazi, urabyuka uraryama ugasinzira ugaheza, ariko iyo 11 zigeze zo kwitegura uhita ukanguka. Ese koko wa mungani ntabwo ari cyo cyajya ubwonko bwe bwamaze kumenyera kwiyumvisha ko iyo saha ugomba kuba uri maso? Ariko kamenyero ubikuye ku mutima cyangwa ni akamenyero, ariko ukibazeho kugira ngo yego urebe ko wakura mu bya mwuka. Kansoma aya magambo wari yakomeje ariko numva ari meza cyane. Baravuga ngo abakristo benshi bashizeho ibihe byo gusenga. Uyu muco ni mwiza kandi urakwiriye, ariko ushobora no guhinduka umuhango ugakorwa gusa nk'ikintu gisanzwe. Bumwe mu buryo bwo gukuraho iyo migirire ni uguhindura igihe cyo gusenga. Indirimbo nziza 49 igihe kiza cyo gusenga. Bane batubwira ngo cyo gusenga bigakorwa ikindi gihe runaka, cyangwa rimwe na rimwe mugakora n'amasengesho maremare. Ingingo irimo hano nuko mudakwiriye kwihambira ku migirire ya buri gihe idashobora guhinduka. Guhindura isaha bikakunanira kandi nabyo bikakubura ikigirwamana. Hari igihe ujyana n'akazi kagonga yasa kuko byakunaniye, ugasanga kugira ngo ugire indi saha yo kusabana n'Imana birakugoye. Uwiteka Imana idushoboze kandi itubere kubera hose, aho twaba turi hose. Twibuke ko ngo uko umutima ukeye ni uriya nde wagiye mu ijuru adapfuye, ngo yabanaga n'Imana. Uko umutima uteye, uko yakoraga kose. Hari indirimbo y'abisi bari ngo uko umutima uteye ngo niko utera isengesho, sibyo? Sinzi niba ari abisi cyangwa niba ari, ariko hari indirimbo ivuga gutyo. Rero natwe kuko umutima uteye, tuteye kuvuga ngo dufite isaha yo gusengera, ahubwo tujye tuzirikana ibihe byiza byo gusenga. Indirimbo nziza ya 49 ngo bizatugeye 49 bizatugeze mu ijoro. Ingingo yo kuwa 5 yatubwiraga ngo ushobora kubika ibanga. Ushobora kubika byagora. Ariko n'amahanga bavuga ko umuntu ugerageza kubika ikintu kirekire cyane nabyo byafekta ubuzima bwe. Hari igitabo nigeze gusoma bivuga ngo ko kubika ibanga igihe kirekire nabyo bigira ingaruka ku buzima bwa muntu. Kuko oya Dani, iyo tubabaye turarira. Burya umuhanga wo kubabara
nubwo nta muhanga wo kubabara ubaho, ariko umuhanga wo kubabara burya nurira. Iyo ubabaye ukagera mu cyumba ukiherera ukarira, no muri bano bantu basanzwe bafasha mu mitekerereze ya muntu, akubwira ko nugira agahinda ukumva urabangamiwe cyane, ukumva umutima ubuze amahoro, shaka uburyo ahantu wumva uri open, niba ari umuntu ugufasha mu kukwegereza ibintu bya, mu kukuganiza ibibazo byawe bikakwegera cyane, akubwira ko ugomba gushaka uburyo byibuza kuba umuntu ugomba gushaka uburyo waba hafi y'amazi, ukarira ukaruhuka. Rero n'abahanga bavuga ko kubika ibanga sibyo none ubwo igihe kirekire nk'aba banyeshuri buriya badukurikiye bagomba kwiga ibintu bikamara umwaka wa mbere, wa kabiri, wa gatatu bakabibazwa. Buriya kubika ibintu bize mu mwaka wa mbere. Oya, ariko nanone turebe, turi abakristo sibyo. Muzehe Azariya niwe wasinziriye, niwe ngo yigeze kuvuga ngo gerageza gukora ikintu. Benshi babifata nk'ijambo ryahindura ubuzima, ariko ni nako biri. Gerageza gukora ikintu watangiye ugishizemo imbaraga, ntugakunde ko icyo watangiye sibyo cyacika intege kandi utarakirangiza, ndetse gicika intege rero ubigezemo uruhare. Rero niba ari ibanga ufitiye mugenzi wawe uzi ko ryakubaka ubuzima bwe, rikubaka n'ubuzima bwawe, rikubaka n'umuryango nyarwanda muri rusange, gerageza uribike, wituma mugenzi wawe acika intege mu rugendo kubwo ari wowe. Rero ahangaha ngo ushobora kubika ibanga, ni ikibazo umwanditsi w'iki cyigisho yabajije akurikije buriya butumwa bwa Mariko. Yego. Muri Mariko rero n'undi ni igice cya mbere, bafite Bibiliya muzabireba ku murongo wa 40 kugera ku murongo wa 45. Hagaragaza uburyo Yesu yari agiye gukiza, yakijije umubembe rero batangiye bavuga ko ibibembe nyine yari indwara yafekta cyane kuri, yari indwara y'uruhu, kandi mu isezerano rya kera yari navuga ko yateraga iki kwikomplika, ukumva ko bari bavuga sina kompli gusa, ahubwo icyo gihe wabuzwaga tuvuge nk'uko ariko twarabiboye kuko ngo tubyumve neza, tuvuge dufate COVID-19 warabibonye. Bwa mbere biriseriye nagumye mu rugo pe. Ubwo ni urugero twadukoresheje ngo yenda abantu turushaho gukoresha intekerezo za hafi cyane tuhite tubyumve. Yego. Rero iyi ndwara y'ibibembe ntabwo wabaga wemerewe kujya mu bantu. Hanyuma aratubwira ngo Yesu uwo mubembe amaje kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu, aramwegera aramubwira ati rero nshaka gukira. Yesu rero kuko adaheza umusanze, yaramukozeho. Cyari ikizira mu isezerano rya kera muri kiriya gihe ku Baroma, nako Abayahudi Abayuda. Cyari ikizira gukora ku murwayi w'ibembe, nawe wabaga uhumanye. Ariko nibyo kuko Imana yari yarabibwiye Mose kugira ngo birinde ko nabo bahumana. Yego. Rero kuko Yesu umwanditsi aranditse aravuga ati umubembe yashyize kwizera kwe muri Yesu, yiringira ko abasha kumuhumanura. Dukurikije ibivugwa mu bari 13, umubembe yabaga ahumanye kandi yagombaga kwitarura abandi bantu nk'uko twabivuze. Yesu we nyamara yagiriye impuhwe uwo muntu, maze amukoraho. Yego. aramubabarira, arambura ukuboko amukoraho ati ndabishaka kira. Iki gikorwa cyo guhumanya Yesu kugeza ku mugoroba, cyari guhumanya Yesu kugeza ku mugoroba, ubwo yari kuba asabwa kwiyuhagira kugira ngo abone guhumanuka, nk'uko tubona mu Balewi nk'amabwiriza yari yarashyizweho n'Abayuda cyangwa se n'Abayuda. Ariko Mariko yemeza neza ko igikorwa cya Yesu cyo gukora kuri uyu mugabo wari urwaye cyamuhumanuye agakira ibibembe. Bityo rero Yesu ntiyashoboraga guhumanywa no gukora kuri uyu muntu. Nagira ngo aya magambo arumvikana neza kuri bano bantu kuno twari gushidikanya ngo Yesu yamukozeho nawe yarahumanye. Yesu wagombaga kumukiza kandi wamubabariye ntabwo ari guhumana kandi yakize. Ni ibintu bitabaho. Rero uyu nguyu amajije guhumanuka, rero hano hasi umwanditsi w'ikigisho yaragaragaje ngo Yesu
yamubwiye ngo genda wiyereke abatambyi, ariko ntugire icyo ugenza gute uvuga, ubayereke ko wakize, bagukorera umuhango wo kukweza, wo kuguhumanura muri rubanda, ukomeze ubuzima bwawe. Ariko batubwiye ko yarenze intambwe zingaho avuye ahantu Yesu ari, biramunanira kwihangana, ryabanga riramunanira kubika ibanga biranga wamugane. Ariko byagorana Dani, tujye tuvugisha ukuri, burya umuntu nakugirira neza ubu nakugirira neza uzagenda ubivuga. Si ibyo ariko ntabwo tuza kubisanga no kuwo mubembe gusa. None se uribuka Mariya na Marita, sibyo? Bajya kureba bemezwa na marayika ko Yesu yagize iki, atakiri mu gituro, barabyereranye. Kandi marayika w'Imana wabonye ko nawe yagobotse abantu, ntabwo yababwiye ngo bagende bagire iki, babivuge, niba nibuka neza. Aho yabwiye Petero, ahari yabwiye Petero yabwiye bano bagore tumugende mubwire Petero n'abigishwa gusa, yego, ko nzababanziriza kujya i Galilaya ariho bazansanga. Yego. Ariko tubona yuko n'abandi bantu baje kuhita babimenya atari abigishwa. Kubika ibanga ry'inkuru nziza ntabwo byoroshye. Yego. Ariko ahangaha dukurikije icyo Yesu avuga, kumvira Imana nicyo cyiza. Dukurikije iriya politiki yari iriho, nk'uko umwanditsi w'icyigisho yabivuzeho, na cya gihe tudakwiriye kuvugamo ubutumwa bwose uko bwakabaye, akantu dukwiriye kukitaho. Dani arakoze cyane. Ese aho tugeze uyu munsi wa none muri kubumva mute icyigisho umunsi cyatubwiraga ngo umunsi wo mu murimo wa Yesu, turi kucyumva dute? Ese uwo munsi urawufite? Ufitemo muri uyu munsi, sibyo Dani? Muri uyu munsi katwibutsa abantu dufitemo uko twakurikiye Yesu, uko twahamagawe. Muri uyu munsi se dufitemo igikorwa cyo kuramya kitazibagirana mu mateka yacu, cyo twakorewe, yego, tutakwibagira. Muri uyu munsi se dufite indi mirimo tuzi Yesu yakoze natwe yadukoreye cyangwa mu mibereho yacu, yego. Muri uyu munsi se dufitemo ibyaranga icyo Yesu yakoze mu mibereho yacu, cyangwa se ibanga ryihariye ry'icyo Yesu yakoze mu mibereho yacu. Kuko iri banga twaje kurisanga muri uyu murwayi, sibyo? Ariko iri banga twasanze muri uyu murwayi ntabwo yigeze aryihererana. Mu gihe Yesu yari yamusabye kubika iri banga, akaribwira iki? Abatware muri hariye bo muri kiriya gihe. Ariko ntabwo yaryihereranye. Ese natwe dufite iryo banga, twagenda tukabwira Dani, twagenda tukabwira Miri, twagenda tukabwira n'undi umwe ari we wese uri kutwumva muri kano kanya? Dani, ingingo yasoje rero, nshobora kubika ibanga? Ni ikibazo. Rero reka Uwiteka atuneshereze kandi atugirire neza muri byose. Abadukurikiye tubashimira cyane, mujye muduha ibitekerezo, ndetse namwe mufite uburyo bwo kuba mwaza mugatambutsa mukadufasha kwigisha, namwe muhawe ikaze. Ushobora kuba uri mu mujyi wa Kigali, ndetse mu minsi iza hari n'igihe tuzabagenera bwo kujya yenda ukaba ufite uburyo wakigira, waduha igitekerezo cya online nawe ukakiduha, tukaba twagishyira mu mwanya w'ibitekerezo, sibyo? Bikajya bifasha abantu benshi. Dani, ibintu byo kwiga no kuzirikanwa rero, twunguka iki cyangwa se twiga iki muri kino cyigisho twabonyemo iki muri rusange kuba kidukurikiye? Iki cyigisho rero ibintu byo kwiga no kuzirikanwa, nubwo izi ngingo nazo tuba tugomba kuzizirikana, ariko hari icyo umwanditsi w'icyigisho akomozaho dukwiriye gushyiraho ikinotabe, dukwiriye kuzirikana. Hano hari amagambo nshaka gusoma banditse ngo niye pica ya Yesu Mariko igice cya mbere hatwereka. Kino gice cya mbere ndabibutsa ko ari icyigisho cya mbere, ari n'icyo cyigisho cya kabiri, twari twibanze ku gice cya mbere cya Mariko. Yego. None ni iki hatwereka? Yesu afite ubushobozi bwo guhamagara abigishwa bakamwitaba. Yego. Mu magambo make tumaze gusobanukirwa uburyo Yesu aduhamagara. Yego. Arera, anyuranye n'imyuka mibi,
iyobowe na Satani, uwo ni Yesu. Yego. Ako ni akamanyu gato dutangiye kumenya. Muribuka ko mu mbanziri mu ijambo ry'ibanze ariho batubwiye ko muri ibi bice abigishwa abari bakurikiye Yesu bagize ikibazo cyo kwibaza ngo ese uyu ni muntu ki? Yesu ni iki n'umuntu ki? Ariko twebwe turi kwiga ibyigisho turi kurushaho gusobanukirwa muri kiriya gihe cy'aba Mariko, tumaze gusobanukirwa uwo Yesu ari we. Ahandi ngo hari intambara ikomeye ikomeza kubaho hagati y'icyiza n'ikibi, kandi Yesu afite ubushobozi buruta kure ubw'abadayimoni, kuko twarabibonye abadayimoni baramubona baramwumvira, bakanamwumvira, bakanamwumvira akanamumenya ahubwo. Yesu afitiye impuhwe abarwayi kandi abitaho, akanabakoraho mu gihe nta wundi muntu wabihangara wamubembe. Kandi ikindi abarwayi bose arabakizaga, ari mu rusengero n'abapfuye yarabazuraga, tuzabibona wenda mu byigisho bindi biri imbere. Ari mu rusengero Yesu yavuze ibirebana n'ubwami yari yaraje kwimika, ndetse no ku nshingano ye yo guha umudendezo abantu Satani yafasheho iminyago. Aho umuntu wari watewe na dayimoni akajya mu isinagogi, Satani yari aramutwayeho umunyago. Ngo yaje kurogowa n'urusaku rw'ubwoba. Umuntu utewe na dayimoni yahubutse mu mbaraga y'abantu ataka cyane ati, ayiwe, duhuriye he Yesu w'i Nazareti, uje kuturimbura bwa bwoba? Ndakuzi uri umwana w'Imana. Ibintu byose byahise bihinduka umuvurungano no gukangana kwa bano bantu bari aho ngaho, abandi bari gushidikanya kuri za nyigisho ze. Uyu muntu ni muntu ki? Dayimoni abona akahita amuhungara. Ndagira ngo dusoze kano ga paragraphe ngo ibintu byose byahise bihinduka umuvurungano no gukangarana. Abantu barorereye kurangamira Kristo, ntibita ku magambo ye. Satani niwe wagize umugambi wo kuzana iyo mbohe mu rusengero, nyamara Yesu yacyashye uwo mudayimoni avuga ati, hora muvemo. Dayimoni amutura hasi hagati yabo, amuvamo atagize icyo agenza gute amutwara. Hano hasi bakomeza batubwira uburyo Yesu yakomeje kwigisha, ndetse n'ubwo imbaraga za Satani cyangwa se Satani yakomeje kumurwanya binyuze mu bantu bari bamukurikiye, kuko bamwe bahise bahakana inyigisho ze, abandi tubwirwa yuko baba banashatse no kumutembagaza mu mpanga, tuzagenda tubibona. Icyo dukwiriye kuzirikana, Yesu yaraduhamagaye turamukurikira. Yesu ni icyo aturarikira kureka, nk'uko yararikiye abarobyi kureka umurimo w'uburobyi kugira ngo abahindure abarobyi b'abantu. Mbese wowe Yesu akubwiye ngo ureke uwo murimo w'uburobyi uri gukora muri uwo mwanya, wenda reka mvuge umurimo w'uburobyi, umurimo uwo ari wo wose, aguhindura umurobyi w'abantu, wabyemera? Dani, ni ikibazo ariko ngo buri wese yibaze kandi igisubizo. Dusoza kino cyigisho hano baratubwiye ngo tekereza uko wakora ingengabihe y'umunsi wawe ku byerekeranye n'igihe ukeneye gutanga ku masengesho ndetse no kwiga ibyanditswe byera. Shaka ibishoboka kuri wowe maze ufate ako gahe kagufashe guteza imbere umwuka w'ituze uyobowe na Mwuka Wera n'ijambo ry'Imana. Reka buri umwe wese aya magambo nyamuture, cyangwa se buri umwe wese aya magambo amubera inkomezi ngo turi gusoza kino cyigisho, cyangwa ndetse tukaba tugiye gutangira ikindi cyigisho cyiza cyane kizaba kitubwira ngo amakimbirane sibyo, buri wese azagira byinshi gukiramo, kandi Uwiteka azadushoboze kunesha no gutsinda. Reka mwe mwese mwabanye natwe, mwe mwese twabanye, tubifuriza amahoro y'Imana. Dani, tubabwire gutya, amahoro y'Imana. Shalom shalom. Noneho Dani, dusengere dusoza icyigisho. Reka dusenge Imana.
data mwiza, Mana idukunda kandi ukiranuka, urera, izina rihabwe icyubahiro. Amen. Duha amahirwe meza yo kumva ijambo ryawe ndetse no kurisubiramo. Tubonye uburyo watangiye umurimo wawe ndetse n'abo wahamagaye bakakumvira, ndetse ukaba warategekeshaga ubutware bwawe bw'urukundo, ari abadayimoni bakagutinya kandi bakakubaha. Turakwinginze ngo twebwe biremwa muntu uduhe kukumvira no kukubaha, maze nugaruka tuzishimira kugusanganira. Tugenderere mu bibazo byose duhura nabyo, tubere Imana y'ibisubizo, yaba uburwayi, yaba n'ibindi bibazo bitandukanye data, ari twebwe ari n'abadukurikiye, twese dukizwe nawe. Tugirire neza mu mibereho yacu, ukomeze kutwungura ibyerekeranye n'ijambo ryawe, tubigusabye mu izina rya Yesu. Amen.